Mr. Search Comedy, yeah. Uduseka tukishima, uri impano Imana yaduhaye, ibihe byose nimwe twibagirwa, nzakunda muzirikane. Allo Kenny, waramutse ute se mwana? Oya, njye ntabwo mwana, ni bya bindi byanjye nyine, ni bya bibazo. Gusa nyine nabitekerejeho, numva nyine biriya bintu wambwiye nibyo, tugomba kumwica, agomba gupfa kuko nibyo bimukwiye rwose, nabyemeye. Ahaha, cyane rwose. Wowe ahubwo manuka ndi ku muhanda hamwe njya nkusanga nyine n'ubundi. Nze tubivuganeho nyine, tuhite tunabikurikirana. Ubundi se ubwo si uyu munsi urumva twatumara? Oya, tuhite tubikurikirana nyine, apfa uyu munsi mwana. Sawa, kanze nkurebe. Cyo kubikurikirana. Uretse kugenda. Se kandi nawe buri gihe undamukira nk'umwaku, nanone urasubiye kandi. Najya mugiye. Ngiye gucangamo. Nta bintu numvise. Wumva ibiki by'iki? Ibiki by'iki? Wumva iki? Nta bintu nsa numva ngo mujye kwica umuntu. Byo wica umuntu? Turinde injiji. Nabaze umuryango wacu, nta muntu wigeze wica undi na n'ubu, akareka inde wica umuntu? Njye sinakwica Urabeshya. umuntu. Nabyiyumviye njyewe. Wumvishe nabi. Oya. Baho twavuze kuko tugiye kwica urukwavu, nirwo twenda kurya. Noneho ahubwo ndabazanira akanyama. Genda, nibigukoraho ntuzanyitabaze, njye nabyumvise. Ndakwitabaza, nta muntu wenda kurya. Ahubwo mva inyuma kanihamagara umukobwa wanjye abe ariwe tuvugana. Wowe n'ubundi urakoresha shani, vuye hano ngaho. Uramutse ute? Rero nabitekereje mbona ngomba kugushakira ubutabera, kuko kiriya kirwa, kiriya cyana gishobora kuba cyaraguteye n'ibirwara rero, cyaraguhohoteye, uracyari umwana muto, yagize kugutera inda none ngo yaranakwihakanye. Ubwo rero ngiye kumuha ibimukwiye, ngiye kumuha ibimukwiye. Ubwo rero ntuzatungurwe nutongera kumubona. Ngiye kumukorera iki? Ngiye kugushakira ubutabera, ngiye kumuha ibimukwiye. Ubwo rero reka njye kukurikirana ibyo ari byo. Kutigeze umbwira se ya mafaranga yarayaguhaye cyangwa ntiyigeze ayaguha? Bireke, nagiyeyo nsanga umugore arambwira ngo ngaragiye, ngo nonaha ngahavuye ako kanya, ubwo nyine narahebye. Warahebye neza pe. None nabigenza ute se? Ariko uriya mugabo, ariko n'ubundi birasanzwe, niyo nagiye no kunywa nawe agacupa ntiyakibwiriza ngo byibuze yikure mu bagabo ishwi da, nayo ahera ubwo yanyweye ayo nahebye nkamugurira. Buriya nzafata umwanzuro mwihorera ariko. Ariko se urugo rwaba ari kubona nyine rugenda? Aya nta kigenda, njyeyo n'icyo gihe nagiyeyo rega nsanga bari baraye barwanye. Mba ariko ruriya rugo rero rurimo satani, umugabo ni satani, umugore ni satani, nta mana irimo. Simbizi ibyabo, ubwo nyine nzasubirayo njye kumureba, nimubura ubwo nzazibukira. Hari aho naringiye gatoya, hari akantu ngiye gukemura, tuzatuvugana. Nta kibazo, ngagenda, nanjye ka nzamuke njye hano haruguru. Things say they white. What? This man, you want to Si nk'ubu rwa Kenny, igihe mba narutegereje, ibigabo by'iki gihe ntabwo bicyubahiriza gahunda. Turagira ngo kiriya cyana kincike, kincitse uyu munsi noneho shangire ngo byaba birangiye. Nari Munywanyi wanjye, nizere ko Narindi- ntagutsindiye. Nari ndimo nyivugisha ngo kuki watinze, wowe wari ugiye kuhagera. Njyewe? Ko wanatinze, sikora hano ngaha mice hafi isaha yose. Erega gushaka inkota biragoye. Wari ugishaka ibyuma? Hanyuma nshaka Oya. icyuma. Uzi se ukuntu nabigenje njyewe? Urumva, nashatse intuza nyine, nashatse hari utubora, urumva, basigaye nyine bafata nyine bagashyira umuntu ku mazuru, urumva? Ah, twa tundi duhita dusinzira. Ukaniga umuntu me atavuze. Nadushaka utwo ngutwo nabonye ntitujya gushaka iby'ibyuma tugakeba, nari buvuze induru abantu bakabyumva. Mpita nshaka iyo système yo gushaka utwo tuntu tujye tugenda, mpite kata tujye dusoza. Noneho ndagira ngo bitaza kutugora nyine, ndagira ngo ubundi se sakunda guca hano hantu. Iriya ngegera ndabizi, aya masaha igiye guhita ihaca itegereje guhura n'uriya mukobwa. Ko bitoroshyera. Ubwo rero reka umupangu tuwunoze, naza ubwo nyine tuhite dusa nk'abitsimba, urumva? Umwe hepfo, undi ruguru. Ya, noneho aze ngende ndahita muturuka inyuma, urumva? Mpite ahubwo se mpite nyine mpite musiga bya bibora, urumva? Mpite muniga mpaka umwuka ushizemo. Noneho ikintu kiri bukurikireho, uraba uri kuncungira abantu, ndahita mwikorera. Ahubwo umurambo se ubu turajya kuwuhambara? Ahubwo ikigoryi nk'iki ntese we sizimaze. Jesus. Ubundi Jesus. wewe cya kinogo wacukuye, urumva? Iyi cya kindi. Guhita utaba. Hako hariya hantu, urumva, ndi bugende munagemo, nindangiza mpite nteraho fiya hejuru sha. Ah, po ifumbire yabonetse. Twamuhejeje. Ifumbire Siko ari byo. Noneho reba ruguru iriya, turi kumubona, dore ngicyo kiri kumanuka n'ibipantaro by'umutuku sha. Baranakogosha wagira ngo kavuye Mageragere we. Noneho urusatsi barukuye. Nkeruka gafite urusatsi, none ndo. Ndabona baramwogosha. Ubwo rero tube twitsinze nyine atanadukeka, kuko yihakanye umukobwa wanjye. Rega ashobora kumbona agahita asubira n'inyuma. Nk'iganza byanjye bigiye kwicuma. Ahubwo Ariko nyine kuba inshuti nicyo bimaze. Ntari ibi, tubikore tubigenze gutyo. Okay, epfo epfo andika. Jesus. Jesus. Jesus.